makuru n'ibitangazamakuru none ariko turushaho kuyasesengura cyo bahantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango mukuru no Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru ese Kongo yahise yishyurayo nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumva mu East Africa kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha murakoze cyane ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'izi myororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life icyizere cy'ubuzima twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza nanone abadukurikiye twagarutse mu isesengura makuru rya none turi ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu Rashid yego uramahoro ndamahoro nawe yego ndamahoro urebeye inyuma nyine ya mahoro asanzwe impeshyu irimo neza biri kwanga kubera ubushyuhe ukirirwa wumva ministre w'intebe yari ari mu nteko ari kubabwira ko NST1 yagezweho ari umudepite niba ari umusenateri aramubwiye ati nibyo igihugu cyateye imbere y'imyaka irindwi urebye abadepite benshi n'abasenateri bahawe umwanya wo kubaza bashimye aho igihugu kigeze kandi nibyo pe abanyarwanda barakoze muri ino myaka nubwo urugendo nyine rukiri ururiro aho twifuza tuzagira ariko barakoze ariko umwe aramubwiye ati urabona nk'abahinzi hari igihe kinini gikira badakora kuva mu kwa gatandatu kugera mu kwa cyenda ati nta kuntu rero amazi twajya tuyabika nyine no mu kwa gatandatu agakora nari mpamvu ntagiye nkubaza ati impeshyi imeze ite amazi y'imvura aba yaraguye mbere impeshyi bimereye nabi nanjye hari ibiti mba ndi kuhira ubu nawe ufite ibiti bigera mu ijana mu kanya umusaza arimo ambwira ko shitingi yagize ikibazo dukonservamo amazi wowe warayabitse ngenda yakonserva baze bakurebereye sisiteme undi musenateri witwa niyo mugabo ati nyakubaha minisitiri w'intebe hari n'umuhagarariye amashuri makaminuza ye nyakubaha ministre w'intebe turashima tumwaka 2024 bagenze neza tubanyarwanda bihagije mu biribwa ati barahunitse ati bameze neza icyo cyo kivuga nk'icyo ari warahunitse ibintu bimeze sawa cyanjye neza ibyo ndya gusa ibyo guhunika nabyo ndaje gusagurira amasoko ngera nubwo mpingira gusa kujyana ku isoko mpinga ibyo ni oya iyo tuvuze umusaruro ntabwo ari ubuhinzi gusa ushobora kudahi kutahunika ukaba ufite amamiliyoni ahunitse kuri konti ugahunika bizagura ibishyimbo n'akanyama kabisa ntabwo nahunitse none se twarahunitse ikiro cy'ibirayi kigera ku 1000 bavuye ubwo nanjye ubwo ndabajije n'abandi bose baze kumva tuzareba mu kigega cya leta ibiriyo undi ni Mukabunane ati ikibuga cy'indege kigeze he cyabugesera mbwira ati ikibuga cy'indege rero hari ibintu biba bigaragara ati iyo cyuzuye urakibona ko indege zagiye hagurukira ariko yashobora no kuvuga ko kigeze kuri 80% kanuka mu mugambi ati iyo cyuzuye urakibona ati ubwo ntabwo kiruzura ategereza Mukabunane kindabaje ni igikira harya si wabajije ngo abajura ngo abantu bafatira mu bikorwa bajye babagiye n'undi wabajije Ntezimana wa Green Party ati ibintu bya mituweli ni ibibazo ati nibyo abantu nyarwanda benshi barayikoze bayigiyemo ariko baracyafite ibibazo bya serivisi zitari nzi imiti kujya kwigurira ati ibyo turabizi birimo birakemuka undi aramubaza ati ntari biti ibintu by'amashuri school feeding birakunda turabibona ko bigeze kure ati ko se barahaga ati kugaburira abantu 1,000,000 zirenga ngo bahage urumva byoroshye ari nubwo uri gutangira iyi porogaramu ati tugiye gushyiramo imbaraga turebe usibye no guhaga hanaba variyete ni ibintu byinshi n'ikiganiro cyari cyiza ku Rwanda 93% by'abanyarwanda ubungubu
bakoresha cyangwa serivisi bazibona kuri internet ikoranabuhanga ubwo oya ahubwo 93 by'abanyarwanda bakoresha internet yese nibyo ariko byo birashoboka hari serivisi zari 1300 zari 130 leta yatanga bifashije ikoranabuhanga ubuzimaze kurenga 600 ngati dushaka ku serivisi za leta zose zitangira ikoranabuhanga gucaruswa nibyo bintu byo kugira ariko ni sawa cyane umuntu akugora ni sawa cyane kandi ibyangombwa by'ubutaka bisigaye biza ku ikoranabuhanga abantu bamwe nabonye akizanye hano ehe nabo nakibona ahubwo hari byo bari bavuze ngo na noteri bashaka kumushyira ku ikoranabuhanga ariko menya bitaraba bashyiremo agategeko n'itegeko ryarasohotse ya oya ni sawa cyane ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga byo sinzi niba utayamanika nawe ahuri aya ni byinshi imyaka barakoze ya bagombaga guhanga imirimo miliyoni n'igice muri imyaka 71 bahanga imwe na 300 bati namwe ntimuturenganye ku 200 ati hari imyaka ibiri covid yaje mu mirimo irahagara n'abari ahubwo na NST1 wa mugani yajemo covid icyo nacyo ni challenge ikomeye ku bitaragezweho bashobora kuba bafite ati mishahara w'abaganga kutozamurwa ati ntago ndi bigusubiriza hano atari ko inzego zibushinzwe ziri kubiganira ya muri make ya umva ibyingenzi byari byo ngibyo umuntu abaciriyemo kuma yanjye ya ibindi biragenda bisohoka mu binyamakuru no mu makuru turaza kujya tubigarukaho ko iminsi isatira indi reka tujye ku makuru ya none mu gihugu cy'Ububiligi ahitwa Charleroi ibuka yanenze abantu bangije urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi ngira ngo nkuko aya mafoto mwabibonye turaza kubigarukaho mu makuru hanyuma turajya no mu karere ka Rubavu muri buka ya nkuru twavugaga y'umubiri w'umuntu wabonetse agahanga kakabura umutwe urukiko rwarekuye gitifu w'umurenge wari wafatiwe muri dosiye ndetse n'abagenzi be bakagari se kubiruka nawe bakurikiranye baramufashe umwe wasose urupango turaza kureba hanyuma M23 rero nayo biravugwa ko yafashe Kanyabayonga ngo FRDC na Monisco nibyo nagiye kuvuga ngo niba yafashe Kanyabayonga ubwo yakubise FRDC iri kumwe na Monisco bimwambwiraga ngo bayirasa ariko hano ntago byitwa kubarashe sinzi niba bayivuyemo babirashe cyangwa barashe FRDC yishe nyuma na Monisco ya hanyuma muri Kivu ya Majyepfo ngo ingabo z'u Burundi ziri kwisukiranyayo ahitwe murenge abaturage bacitse igikuba ya urumva ucika igikuba biba byumvikana turaza kubigaruka ubone abasirikare batarabye igihugu cyawe barimo barirunda batoherejwe n'imiryango mpuzamahanga wenda nka SADC cyangwa Monisco igikuba kibare ngombwa ikinci asa abadepite bari kwamagana guverinoma nshya buriya ejo nibwo wazuvuga uti hari ibibazo bimwe na bimwe byagiye bigaragara muri guverinoma nshya batangiye none no kubigaragaza babishyira mu itangazamakuru abadepite ariko basabaga 50,000 kugira ngo bayemeze niba babibimye batangiye nyine kubyifatira 50,000 by'amadolari ya turaza kujya no mu Burusiya iki gihugu cyateguje ko abasirikare b'Ufaransa bazajya muri Ukraine bazaraswa Ufaransa buravuga ko butazohereza abasirikare muri Ukraine ahubwo ko buzehereza instructeur abigisha bose baba barabo abigisha rero nabo ngo bazaraswa aya no kuvuga ngo nazimitsi ndeba TF bari muri debat zikomeye wabonye ko Amerika yemereye Ukraine kurasa mu Burusiya yego hamwe n'intwaro yayihaye abantu bavuga ati ibi bintu bishobora kuba bigiye kwaguka ku rundi rwego kaba yari intambara y'isi yeruye urumva niba mu Fransa nabwo butangiye kuvuga ngo turuhereza makoro yahoze abiharanira kuva kera Abudage bakamubwira ati buretse abongereza bati ibintu wabo biretse intambara ishobora kuba igiye gukomera cyane umunyamakuru witwa Tucker Carlson wagiranye ikiganiro na Putine ejo bundi yari amagirana ikiganiro n'umuhungu wa Trump witwa Donald Trump nawe Junior aramubwira asoje ikiganiro aravuga ngo Abanyamerika bagambaniye Ukraine ku buryo mu myaka 50 iri imbere igihugu cya Ukraine kizaba kitakiriho ibyo byasaba ariko ko nuzi ariyo iba yatsinze cyane Uburusiya ariko urebye aho intambara iri kugana isigaye bigoye gukora prediction kuko uyu munsi umwe arakubita undi agakubisha nabonaga kuvaho Ukraine iboneye buri burenganzira bwo kurasayo yarangije ibisasu bikomeye by'abanyamerika by'abarusiya yarabirasha ahantu byaturukaga rwose irabyangiza ya imodoka z'iki gihe ni imodoka z'ikoranabuhanga ntago akiri imodoka gusa nk'uko tubona imodoka igenda ahubwo ni imodoka ibumbiyemo irindi koranabuhanga abantu batari basanzwe bamenyereye cyangwa se bari basanzwe barimenyereye nko mu bindi bintu bitandukanye imodoka zirimo amakompyuta imodoka sisteme zazo zose yaba mu gufata kwa feri mu bijyanye na konsomasiyo uburyo ikoresha za karibira
byose ni ibintu biri automatique hanyuma n'amasisteme yazo y'amaklimatizeri nabyo byose biri elektronike bityo rero iryo koranabuhanga ryose byagiye ryongerwa mu modoka kugeza ku modoka dufite kuri uyu munsi bisaba na technique yazo abatekinisiye kuba bazikora mu buryo bujyanye n'iryo koranabuhanga bakifashisha imashini mu kuzisuzuma hanyuma bakabona guhandlinga ibibazo zifite bakoresheje imashini ndetse n'ubumenyi bafite ntago zikiri za modoka umuntu abyuka mu gitondo akagenda akajya gukanika ibintu umuntu abanza kwiga akabimenya akamenya gukora ma research mu bitabo ku ma internet no mu makataloge yazo akabasha kwegeranya neza technique agomba gukoresha mu gukanika izi modoka byumwe hari ko rero nkatwe dukora nk'izi zo muri Korea cyane cyane dufasha nabantu gusobanukirwa uko bagomba kuzitaho kuko abenshi bibagora mu kubasha gusobanukirwa ibiri muri ya makataloge yazo kuko ziri mu rurimi rw'igikorea kandi ntago barwumva ugasanga bigora abantu benshi bazitunze ntibabashe kumenya uko bazikorera maintenance kandi kurama kw'imodoka kuramba kw'imodoka ni uburyo yitabwaho ni uburyo ikurikiranwa nuko nyiri imodoka agira ubusobanuro akura muri cya gitabo cyagenewe gusobanura uko imodoka ikora n'uko ikoreshwa bikamufasha nayo kumenya uko yitaho bigatuma iramba reka turebe amakuru muri rusange tuyagarukeho Rashid ngo twatumaze kwavuga gato mu ngingo z'ingenzi twababwira ko uyu munsi hari mu gihugu cy'Ububiligi hiriwe havugwa inkuru y'umuryango urengera inyungu z'abarokotse genocide yakorewe abatutsi ibuka Memoire Justice Belgique ku bufatanye n'umuryango uharanira kurwanya ibyaha bya genocide ndetse n'ihakana ryayo bamaganye igikorwa cyo kwangiza urwibutso rw'abazize genocide yakorewe abatutsi ruri mu mujyi wa Charleroi mu gihugu cy'Ububiligi aha mu Bubiligi mu kwezi kwa gatanu nibwo haba igikorwa cyo kwibuka mu gihe wenda mu Rwanda nk'ubisanzwe mu kwezi kwa kane kugenda kugeza mu kwa karindwi ariko mu Rwanda by'umwihariko hakibandwa kuri kino cyumweru cyo kwibuka mu Bubiligi nk'uko bigenda mu bindi bihugu baba bafite igihe oya na hano mu Rwanda babyumve buri murenge akarere iki hari igihe kaba gafite yego oyo ni nako bimeze kazibukiramo bisesero bafite itariki Nyamata Ntarama hirya no hino aha rero mu Bubiligi naho mu kwezi kwa gatanu nibwo iki gikorwa kiba yego ni igikorwa rero uko byagenze kuri uru rwibutso abantu bataramenyekana baragiye urabona ku rwibutso abariho nagita nk'iki ahantu handitse bati wenda uru ni urwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi rwa Gisozi rwafunguye igihe kiniki rufungurwa na ibintu nk'ibyo ngibyo ayo magambo abantu baragiye bataramenyekana bayasigaho ibara ry'icyatsi irangi ry'ibara ry'icyatsi mu rwego rwo gusibanganya ayo magambo gatagaragara hatagira undi muntu uyasoma ibi rero ni nko gusenya ni nko guhisha ni nko kwangiza yego amakuru ni ikintu gikomeye ya ni ikintu gikomeye kigaragaza kwangiza ahantu hari amateka amakuru akimara kumenywa rero n'abarokotse genocide yakorewe abatutsi babimenyesha ubuyobozi bw'umujyi wa Charleroi buhita busubiza ibaruwa yabibamenyesheje n'izindi nzego zirimo na ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi ndetse na polisi muri uyu mujyi basubizwa ko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo kugira ngo menyekane neza ubyishe inyuma nibyo ariko kuba u Rwanda nanone nta ambasade rufite muri Bubiligi ambasaderi nshobora kuba nabwo biza kuba bigorana cyane muri iperereza n'iki ni handiko mbitekereza kuba umuntu uri mu Budage uri ngo ari buza kubikurikirana ambasaderi byagakwiye kuba biba byiza yaba gusa abantu babyumve iki ni ikintu gikomeye cyane niba u Rwanda n'abanyarwanda n'abashyigikiye n'abashyigikiye ku mateka Jenoside yakorewe abatutsi atakwibagirana yahoraho bubaka urwibutso kuko hano hatangirizwa ibikorwa byo kwibuka mu Bubiligi ntabwo bivuze ko ari ababirigi gusa n'abanyarwanda uri mu Bubiligi nawe ashaka kujya muri icyo gikorwa n'abajya ahangaha cyangwa ashaka kwibuka abo bazize Jenoside yakorewe abatutsi umuntu akifata akagenda akajya kubyangiza kiba ari ikintu gikomeye ariko nyine icyo wasaba inzu inzibutso zirubakwa ahantu hatandukanye ku isi ni byiza ubu iki ni ikimenyetso ko hakwiye gushyirwamo n'imbaraga zo kuzirinda yego nanone umutekano mu buryo bwihariye urwibutso kabisa urumva binaje mu gihe u Rwanda n'Ububiligi ntabwo babanye neza mu by'ukuri
bibi cyane kohereza ambasaderi Karega ubirige bukanga kumwakira urwanda ruti bishingiye kukuba Kongo nibibazo biriyo urabyibuka president Kagame ati nta wundi muntu tuzoherezayo nimutamwemera uyu nguyu akaza ziraza Rwanda classified kubona ubirige burafugwamo cyane buragarukamo nubwo biba atari bishyashya ariko igikorwa nk'ikinyi cyo kiba ari igikorwa cyo kugawa na leta yagakwiye kuba isohora itangazo ritangira izina y'ubirige nayo ikamagana ibi bikorwa hari hakaba n'abandi bantu bagenda bashinjwa ko ari bamwe mu bapfobya bakakana genocide yakorewe abatutsi utsi aho matsinda bishinjwa icyo gihe abishinjwa ubwo bubirije butavugaho rumwe n'urwanda kuri aba bantu ya ko nabonyeje ubundi Sadate yaragiye agahura na bamwe muri bo kiganiro arakibonye oya Sadate yaragiye ahura na bamwe muri bo yagiye muri Belgique ahura n'umuzukuru wa Mbonyi umutwa n'ese ngo baraganiriye nyine bashaka kwemezanya undi ati ni gihe uri mukuru undi ni gihe uri mukuru yego ubwo dusigereje rero kuzareba gusa Amubiri yakaba ni nahantu haba abantu benshi abanyarwanda benshi abanyekongo benshi abarundi benshi ntekereza ko ari cyo gihugu gifite abanyarwanda benshi ahari bakibamo mu bihugu byo mahanga na baruranzi gusa ari hari abarahaba ari no muri France abarahaba 400 by'abanyarwanda nibuke nibare nabonye yego sinzi ko yamakomye nabonye niba ari 400 gutyo 440 yarakoze cyane uri kuhanga bw'ibyuma so ngibyo urumva ne rero iki gikorwa uko byose uko 400 kaba ari akarere ka hano mu Rwanda aba ari benshi cyane urumva rero kino gikorwa no gutegereza ibizava mu iperereza ibyo byo byose inzego zo muri ya ariko ibi bikwiye kwihuta kuko biba ari byaha byo gupfobya no guhakana genocide cyane gusa ububirigi ububirigi ntabwo ufite itegeko rihana abahakana n'abapfobya genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko ngira ngo igihugu kibifite ubwo bwo mu France ushyiramo na genocide yakorewe abatutsi ngibyo muri make katwihanganisha abantu bose abanyarwanda bose kuko yabari inkuru mbi ikorwa nk'iki ngiki kiba ari iki gihugu ngo kiba ari iki cy'umuntu akaba ari n'amateka y'igihugu ashaririye ariko yacu tuba tugomba kugumana nayo reka tunyarukire irubavu ndabona inkuru y'icyamakuru umuse kiravuga ngo aferi y'agahanga k'umuntu kabuze akagomba sigaye kandi Rwanda basigaye bandika ibintu sinzi baturukiko rwarekwe yego ibintu byari byemewe byo kuvanga indimi muri titre aya nabwo byari byemewe kandi urabona ko n'umuvandimwe yanditse hari intuza n'evolution y'imyandikire n'iki kuko nabonye muri sport ariho bubazanye ibindi bintu sport igira ururimi rwayo rwihariye niyo barimo bavuga amaterime bano bantu bakora sport ariko nabazanye amaterime cyane afiri agahanga k'umuntu kawe muri kuri titre buse rero ngubaza nk'umuntu utazi igifaransa ngenda gute tangira iri sensitive cyane so urukiko rero ngo rwarekwe igitifu wa cyanzarwe ni mu karere ka Rubavu rw'ibanze rwa Gisenyi rwarekwe Nzabaho Imana Evariste munyamabanga nshingwa bikorwa mu ngiro cyanzarwe nabo bari bafunganywe bari bakurikiranwe cyacyo kuzimiza cyangwa gutesha agaciro ibimenyetso cyangwa amakuru byerekeye genocide gitifu Evariste yarafunganywe na bareberaho Nsengiyaremye Emmanuel umunyamabanga nshingwa bikorwa kagari kirango cyakibazo baramufashe yego umwe wari wasosa kiruka karya izige ndetse na Niyonzima Alexandre ushinzwe amakuru mu kagari ushije cyane rero buhagarariwe na Mukarugambwa Mukunzamina bwasabaga ko baba bafunzwe by'agateganyo mu minsi 30 kuko butararangiza iperereza ku cyaha bakekwaho icyo cyaha cyakozwe ubwo umufundi wubakaga urupangu yaje kubona igice cy'umutwe w'umuntu akabimenyesha umukuru w'umudugudu nawe bimenyesha umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari nawe bimenyesha umuyobozi w'umurenge wa cyanzarwe ntibagira icyo babikoraho mukwiragaragaga mu rukiko amakuru aba menshi yego hari akwagarukiraga kuri mudugudu gusa kandi mudugudu nawe yabimenyesha akagari kamenyesha umurenge ariko izo nzego zose ntizagira icyo zibikoraho mukwiragura bose bahakana ibyo baregwa gitifu Nzabaho Imana Evariste na mugenzi we w'akagari Nsengiyaremye Emmanuel bahakana guhisha amakuru kuko byerekeranye n'uyu mubiri babimenye ku ya 23 z'ukwa kane mu nteko z'abaturage bihabanye n'ubushinjacyaha bwemezaga ko babimenye ku itariki 5 z'ukwa kane uwo mubiri ukimara kuboneka basobanura urukiko ko nyuma yuko babimenye bagize icyo bakora kuko basenye igipangu ndetse haboneka n'ibindi bice by'uyu mubiri
Niyonzima Alexandre ushinzwe amakuru mu kagari ka Ryabizigiye ku ruhande rwe yemeye ko yahageze akabona umutwe w'umuntu wabonetse ndetse ko abimenyesheje ushinzwe umutekano mu rwego rw'umurenge ndetse ku muyobozi w'umudugudu no mukuru w'umudugudu ko atabibwiye igitifu w'akagari ariko ko yamusabye kubimenyesha bagakora raporo. Nyuma yo kwiherera inteko y'abacamanza yategetse ko Nzabahimana Evariste na bari abagenzi be bose tumaze kuvugwa bafungurwa by'agateganyo iperereza rigakomeza bari hanze kuko nta mpamvu zikomeye zahita zituma bafungwa by'agateganyo bakaba bagomba gukurikiranwa bari hanze kuko ibyagezwe mu iperereza ry'ubushinjacyaha bidahagije kandi atari impamvu zikomeye zituma abakekwaho icyaha bakurikiranwa bafunzwe. Tariki ya 21 z'uku kwa gatanu gushize nibwo RIB yataye muri yombi aba bose ndetse bafungiwe kuri sale ya Kanama ku kirego cyari cyatanzwe na Ibuka. Ariko iyi nkuru stili ntabwo ngenda yumva. Irumvikana. Uyu mubiri uri he? Niba yumvikana uyu mubiri wumvise uri he? Oya umubiri. Warashyinguwe, warabonetse, byagenze bite? Wa muntu wari wawutwaye, arya ni murokore. Umwe ngo yasabaga amafaranga. Ari he? Umwe watwaye umutwe. Ari he? Asaba amafaranga, hano nta urimo. Uzajya mvuze ngo irumvikana. Buri wese hariya yagaragaje ibyo yakoze. Gitifu yategetse ko urupangu barusenya rurasenywa ntasanga indi mibiri. Ubwo rero imibiri abayikuyeho ngaho bakagiraho bayijyana. Wa mutwe wari wabuze bavuga ngo arashaka. Ya muntu nta nubwo yagarutsemo. Ntabwo nyine ikibazo niyo bamubwiye inkuru ntabwo ndayumva. Urumva rero hano bigoraniye. Wa mutwe waragarutse. Ese bawushyize nkaho iyo mibiri yindi yabonetse yagiye. Igisubizo rero hano kiri ni hamwe. Umucamanza yavuze ati umushinjacyaha ibimenyetso bye ntabwo byuzuye. Ati kandi turi kureba bano bantu tugasangana n'impamvu zihari zatuma bakomeza gukekaho icyaha bafunzwe. Ni ukuvuga rero ko ibyangombwa byose bihari cyangwa kiba ari kimwe muri bibiri cyangwa ubutaha tukumva n'uyu mucamanza nawe arimo. Ibintu byo ntabwo biba ari ibintu byoroshye. Ntabwo yavuga ngo si mu rukiko rw'ibanze umucamanza n'umwanditsi. Buriya nyine bayarebye muri dosiye umunyamakuru kujya gutara inkuru mu rukiko ntabwo iyo birangiye ubaza ngo none se ngo ibyo byose ngo mwabibonye. Ushobora ariko kubaza wabaza ntuza uwunganira abaregwa yakubwira abantu hariya baba bagize nkunda gutunga agatoki ni ubushinjacyaha. Uzi ko umushinjacyaha wimura urubanza ukajya kumubaza akakubaza ngo uri kubimbaza ngo urinde ngo ndi umunyamakuru ngo ugende ujye kwibaza umucamanza. Ikintu cyoroshye utari umukotingi utari bugire gute. Icyo mvuga hari igihe mu rukiko wandika abantu bavuga buhoro bagira gute noneho waza gukora sitori ugakora sitori z'ibyo wumvise. Nicyo navuga ariko nyuma kujya kureba mu urabona ngiye ndi kumva nyine iyi dosiye itaruzura ntabwo ariko kuva yaba umuntu wari wajyanye kuva yabarekuye buriya byose byaratanzwe kuba umuntu wari wajyanye nyine ntuza ngo ukeneye amafaranga rega nanone ukeneye wari wajyanye nanone hari ikintu utakwirengagiza muri sitori hari ikintu utakwirengagiza ku nkuru kuko usabye iyi si ubwa gatatu tuyigarutseho harimo amakuru buri munsi ugenda uzana amakuru mashya vala icyo ngicyo nacyo ntabwo wakirengagiza ukamenya rero inkuru zo zandikwa gute bigenda bite icyo nyine cyo ntabwo wakirengagiza ariko kuvuga abantu barekuwe ni ukuvuga ko ibimenyetso byinshi ibyagakwiye kuba bibafungisha bitabafungisha ari byo bihari. Uyu mubiri se basanze ari n'uw'umuntu wishwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi kuko hano mu murenge wa Cyanzarwe muri za 1978 naho hari mu hantu habereye intambara y'abacengezi. Biragoye ngiye kubimbaza ahubwo wa munyamakuru wa mbere yari yagize ubutwari ahamagara Ibuka. Ubu aha ngaha rero bafungurwa nabwo yari kubaza Ibuka ariko nanone iki kintu ntabwo wambwira ko mu rukiko umushinjacyaha aba atakivuze. Umushinjacyaha avuga ati ni umubiri umeze gutyo ufite identification ni uwo muntu wishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa ni uwazize urupfu rundi kuko abo bantu iyo mibiri yombi bikwiye gutandukanwa. Umubiri wazize Jenoside yakorewe Abatutsi ujyanwa mu rwibutso. Umubiri wazize urundi rupfu ushingurwa na ba nyirawo cyangwa n'abandi bose bafite izo nshingano. Iki rero ntabwo bavuga ko mu rukiko baba batakiganiriyeho nyine iyo kitaje mu nkuru nka gutya bisigara biteye. Iyo ufite ibibazo rero ubahamagara Ibuka ugahamagara gusa urumva ibingibi kiba ari ikibazo urumva kitifu bose batakaje akazi barafunguwe burase baretse batagatakaza hano niko itegeko ribigena simbizi ntabwo itegeko ari kuri bigena ariko wowe wagarukamo kubera sinzi umugitifu w'i Nyanza
disidiye donajya avuga uhagarutse mu kazi ni gitifu ninde negative yi nose ntiyagarutse nese wawundi kandi nawe bari bawundi wanuza kuri dosiye wawundi wanuza bashinjwa kurongora umwana w'umuhungu yagarutse gusambanya umwana w'umuhungu yagarutsemo uri yafitanye ibibazo na meya babirimo se ari rurindo babirimo njya byumva ibyo nukaje uvuga ngo afitanye ibibazo na ntuza none se bose bari kumuhagarika mu buryo budakurikije amategeko yareze hehe yarareze ubu ngubu uzabyumva aha n'ibigera mu mpanzu zabyo ariko urumva ngiye cyo narimvuze narimvuze ko ibi ngibi iyi afere wa mugani w'umunyamakuru ntiba barabakojemo se kugaruka gakomeza inshingano ari byaha ari byaha washinzwe ukagaruka ukayobora abantu nibyo ushinzwe ukajya none se nyine birabye byo kwa ba decide done se nkibi nawe yaragarutse arayobora ubu decide done cyangwa ngo ubundi nabonye ari kongera kugarukaho ativite ati uyu muntu uyu muntu ya ariko hari ibintu urumva urukiko ni rwo ruhamye umuntu icyaha iyo utarahamwe icyaha ubukiro mwe kandi bindi ifikara akabara akazi k'ikizamini ushobora kugeramo munaka kuryamaho cyangwa nta kuryameho kuko nago wambwira ko uyu muntu ribi baragiye kumuta muri yombi hashize ukwezi ibibazo bizwe agakomeza ukwezi kukarangira agakomeza akazi nyuma y'ukwezi bakamuta muri yombi nyuma y'icyumweru akajya kuburana urukiko rukamurekura ukambwira ngo nta kosa ari baririmo muri izo nzego zose eshatu ntabwo wabimbwira rwose rwose umucamanza atesheje agaciro ibintu kuko iperereza ryamaze igihe kuri iki gihe ibuka yavugiye yego hashize ukwezi hashize ukwezi kurenga kurenga ribigiye guta gitifu w'umurenge muri yombi nyuma igihe ibintu byose inkuru tuzi ko ahubwo mudugudu yaburanye bigaragara ko atari akaburanye ifunga rifungurwa ry'agateganyo sinzi reka tuzategeze turebe ibyo byose iyi nkuru ishobora kuba izakomeza simbizi kuko niba uriya mutwe utaraboneka n'uriya wavugaga ngo utange bamuhe amafaranga aya ugendeye kuri ibyo inkuru biriya bintu byararangiye none se wa undi wavuga ngo utange bamuhe amafaranga ikintu cya mbere umushinja cyashingiraho ari gusaba umuntu ari gusaba umucamanza gufunga umuntu nyakubahwa perezida abo bantu mwe mubafunze kuko iperereza riracyakomeje hari n'abandi tugishakisha bari muri iyi dosiye rero muri abandi tugishakisha ahita avuga ko ibice bimwe by'umubiri banabijyanye icyo ngicyo ntabwo umucamanza ari kukirengaho ngo afungure bano bantu avuge ngo ko ibimenyetso ko impamvu zituma bafungwa zidahari hari akantu bavuze ngo cyangwa n'uyu mucamanza ejo akazaza ibyo byaba ari icyo cyaba ari icyo ariko ntabwo wambwira ngo icyo ngicyo umushinja cyaha yakivuga ati hari undi muntu bari kumwe muri dosiye unafite ibice by'umubiri w'umuntu wabyirukankanye umucamanza akavuga ngo n'uyu nguyu mumufungure ariko nawe ya iryo taka yaba ibyo bisindi yaba yirimiraho reka tuve kuri iyi aferi reka ubwo nibi hagira indi nkuru izaho n'ubundi tuzayigarukaho M23 ngo yafashe umujyi wa Kanyabayonga FRDC na MONUSCO bariruka ariko amakuru abataremezwa ni amagwego rwarwo rwose kandi hari abantu mfana kuri social media mbore fata nk'abafana ba buri ruhande oya nibyo nta ntambara ibura abafana iyo rero ari umufana utangaje ngo uyu nguyu yafasha aha uyu yafasha urumva aba baravuga ngo imiryango itegamiye kuri leta yashinje inyeshyamba za M23 gutera igisasu mu gace gatuwe n'abasivile mu gihe uruhande rwegereye izi nyeshyamba rwemeza ko iki gisasu cyatewe na FRDC igihe yahungaga Kanyabayonga bivugwa ko yarayifashwe na M23 ntacyo uruhande rwa guverinoma ruratangaza kuri aya makuru cyakora imirwano yari yakajije umurego muri ako gace hagati ya FRDC na M23 mu bice bikikije Kanyabayonga amakuru aturuka muri aka gace akavuga ko ku ruhande rwa Masisi byibuze ibindi bisasu bibiri byajugunywe n'inyeshyamba biva mu misozi igenzura rwa Sake ngira ngo ejo twari twabivuzeho biriya misozi yo hejuru ko ari M23 irimo mu burengerazuba bwa Mugunga ati nta muntu byahitanye batari ku mutuzo wagarutse mu mujyi wa Sake kuri uyu wa kabiri ubwo n'ejo nyuma y'ubwoba bwo kuwa mbere kubera amasasu yumvikanye muri uyu mujyi ku ruhande rw'abegereye M23 bavuga ko FRDC abafatanyabikorwa bahunze Kanyabayonga bajugunya igisasu mu gace ka Burotwa muri teritwari ya Rubero ku isaha 11 z'umugoroba ubwo ni ku munsi w'ejo nibwo byatangajwe na bamwe mu bakurikirana urugamba ko M23 yamaze kubohoza Kanyabayonga nubwo umuvugizi wa MONUSCO Lieutenant Colonel Mensa yari yemeje ko bohereje ingabo za MONUSCO gufasha FRDC kubuza M23 gufata Kanyabayonga nibyo ejo twavugaga tuvuga tuti
nta bo ntibahisha uruhande bahagazeho no gufasha nyine kwikanya abayongo itagwa mu maboko ya M23 kuko kwaba ari gutsindwa gukomeye kwa FRDC n'abafatanya bikorwa bayo. Ibi rero kadutegereza turebe wenda bashobora kuba bari kuyirwana mu kanya bayonga hari igice kimwe kimaze gufatwa na 23 ariko sintekereza ko ayo 23 yaba yafashikanya bayonga yose ngo bibe bigeze isaha ntaramu turabona bigaragaza ibyemezo iki kibisasu byo byahaguye byo nibyo kuko byavuzwe n'imiryango itegamiye kuri leta yemeza ko ari abantu barashe mu baturage bo bashinjaga inyeshyamba iyo rero ari mu ntambara buri ruhande rushobora kwihagararaho mu bintu bifitanye inyungu n'ibyaha by'intambara mu rwego rwo kubivamo ikavuga ko ari leta yaba yaharashe iri kuhava ariko simbona uburyo M23 yakwigarura umujyi wa Kanyabayonga kano kanya tukamara amasaha agera kuri 18 utarabibona ari ya niyo makuru ubundi hano tubona mu buryo bworoshye cyane no ku rubuga rwa X abacicikana gira ate akenshi iyo bafashe umujyi nk'uyu kindi ntihabura kugaragazwa n'ibyo bafashemo intwaro ibifaru nk'uko bajya bakunda kubigaragaza cyangwa se bakaba bafite nabo bafashe bugwate ikintu cya mbere M23 transparency irayigira iyo igeze ahantu iranafotora abantu ikavuga ati dore ngaha turahageze rimwe na rimwe ikanaharemesha inama wenda hano ho biba bikiri bishya ariko ntabwo habura umuntu ufotora avuga ati turahari tuburimo umujyi wa Kanyabayonga icyo ngicyo ngiye nicyo macingiyeho cyane gusa imirwano y'imaze iminsi ikomeye hari abo misozi ya Sake na hari Akanyabayonga nakubwira ko baburanye ibirometero 10 ngo bayigeremo mu mujyi wayo ibyo rero kuva tubore tumaze igihe tubize uko bahari nabo babyemera mu nkengero ariko kwinjiramo bakaba bagiye kumaramo amasaha 18 nacyo barabivugaho G.C4 aha rero muri Congo tugiye mu majyepfo ngo hari icyo mu batuye murenge nyuma y'uko ingabo z'u Burundi ziri kuhisukiranya ntabwo zaba ariho ziri gutegurira ibitero byazo kuko bamaze nyine aho Sadek maze gutangirira nayo kwinjira mu bitero bagiye bagabana uziko abarundi bo bashinzwe kurwana hasi ku butaka abarundi kimwe na FRDC na bazawazarenda ubwo rero kuba ahambere bari barahabirukanye bakaba bajya kwitunganyiriza hepfo ariko nanone ikaba yaba strategy yabo y'intambara kuko bakeka ko nayo mu 23 nayo itekereza kuba yajyayo uribuka ko banashinga AFC bavuze ko twirwaneho nayo ari umwe mu mutwe ugize AFC ariko twirwaneho ntitwigeze tuyibonamo ibyemera cyangwa ibihakana ariko ntabwo tujye tuyibona irwana kuri urwo ruhande ari naho bavugira ngo AFC yabaye ishuwe cyangwa porogaramu yayo yaraferinze kuko imitwe yose bateganyaga y'abagikongo iri urujyo ntabwo byigeze bipfa ariko mu minsi yashize nabwo akaba hari andi makuru nayo yemezaga ko nayo 23 nayo yatangiye kujya guca muri Kivu y'amajyepfo ubwo rero bishoboke ko abarundi muri strategie n'abantu bavuga ati mwebwe mwe mugiye hariya mugiye kuba bategereje abatanga cyangwa bafite amakuru ko bariyo cyangwa bari kugenda bake bake bati namwe mu mugiyeyo nibafungura fro ahandi natwe tube dufite abandi bantu bataza kuza kuduca inyuma ibyo byaba ari bimwe watekereza ko byajyana abarundi hariya rero kuba abantu bahatuye harije bavuga abanyamurenge bagira ubwoba birumvikana kuko intambara barazizi ntambara barazizi babayeho nabi imyaka myinshi abantu babatera bakarya inka zabo bakabica ari nabyo byanakubiriya mu musirikare muri FARDC asaza kubarinda makanika ikintu rero cyose cyakwegera hariya gifite imbunda hari ibuye bajyaniye batayihisemo icyo ngiye nicyo niko kukubwira ko kitari sawa kuko ari M23 ntabwo ari abanyamurenge ari FARDC ntabwo ari abanyamurenge nubwo bari kubarwanira bashakiye abo bantu bavuga ko muri iyi myaka yose aribo bantu buriya kuva ku bwa Mobutu hari nyakwigendera umunyamakuru wakundaga kujya bisobanura cyane umwe bavuze ko intwari ngiye gusobanura akava mu myaka za 1900 ngahe akavuga ati twagiye tugira ibibazo atari twe tubyikururiye ari abantu bituzanira ubu rero kuba bikomeje nko kuba wicariye hano kuri studio ukajya kumva imodoka irahurudutse irakugonze bajya bavuga ngo abasore bikururira ibyago cyangwa barabisanga barabisanga abasaza yicarira hari ubuzima nta formule nicyo nshaka kuvuga ariko bari abantu bandi njye bafashe reka tunyarukire Kinshasa abadepite bawe rero bati iyi guverinoma iravuga ivuye aha ya minisitiri w'intebe Judith Suminwa
ni guverinoma rero yagaragayemo impinduka nk'uko ejo twabivuze, ihindura minisitiri w'ingabo, ubanyi n'amahanga, umutekano w'imbere, minisitiri w'ubukungu, imari n'ubutabera. Abadepite rero batangarije radio Okapi kubwo Suminwa yashyiragaho abagize iyi guverinoma yarenze ku biteganywa n'ingingo ya 90 y'itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko hari ibice by'igihugu yabogamiyemo cyane mu gihe nkamaniyema nta n'umwe ifite wihagarariye. Iyi guverinoma kandi ngo ntishingiye ku bwumvikane bw'imitwe ya politiki, kuko buri wose buri mutwe wagombaga guhagararirwa. Ikibazo gikomeye kandi bagaragaje nuko muri iyi guverinoma hari imitwe ya politiki yagize ubwiganze mu mutwe w'abadepite, ariko ikabura umwanya n'umwe muri guverinoma. Barifuza ko hasubikwa igikorwa cyo kugira hisa, hakongera kubaho igikorwa cyo kubatoranya. Tshisekedi intege nke zigenda zigaragarira ahantu henshi, aha bundi aba ari hamwe kuko yagiye atangaza igihe kinini ko yatinze gushyiraho guverinoma kubera ko yarebaga utwo tuntu twose no kuba konvisinga ngo bajye ku ruhande rwe. Isohotse arishima ati ni iyi ngiyi twari twarabuze ngo duteze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imbere. Iraje abadepite bati uraduhe 50 kugira ngo irahire tuyemeze. Biratinze nyuma yaho umva kuna magambo atangiye kuba menshi. Nabonye bavuga ko inteko rero ishobora no guhamagaza perezida mbere akajya kwisobanurira uburyo iyi guverinema idafite ministre ushinzwe decentralisation na reforme z'ibigo bya leta, kwegereza abaturage ubuyobozi n'amavugurura mu bigo bya leta no mu butegetsi. Urumva rero Tshisekedi wavuga ko niba abadepite ministre abakenewe itegekorera mutegeka itegeko nshingara muteganya ko agomba kuba arimo cyangwa oya abari priorite z'igihugu za reforme, kuko urabona hashize igihe nk'izi ntara za Kivu ziri muri leta de siege yego zivurwa mu buryo bwa gisirikare, haba kwerera umuntu uza akagena ibindi politike y'imitegekere mishya. Ntabwo bintu biba bizahora kuriya. Ikindi ejo twakigarutseho cya Maniema Vital Kamerhe ngira ngo nawe yari yabiganiyeho n'umuyobozi w'igihugu cyagiye bahura. Hanyuma noneho akandi kantu, kuba imitwe ya politiki ifite ubwiganze mu mutwe w'abadepite yarabuze minisitiri n'umwe, kandi ingingo ya 90 ngo y'itegeko nshinga ryabo ibiteganya. Ibi byo abanyapolitiki babisobanura ukwabo byo kuvuga ngo itegeko riteganya ngo abaminisitiri bavaha nko mu Rwanda uburyo perezida ashyiraho guverinoma areba mu mitwe ya politiki yatsinze amatora, ariko bikaba bitabuza ko yanazana undi muntu bitewe n'ubushobozi yamubonyemo n'ububasha akitawe kuba ari mu mutwe. Ariko twabonye hano mu Rwanda hari imitwe ibiri ya politiki yatsinze amatora ntiyahabwa umwanya muri guverinoma. PS mbera kuri na Green Party. Nta Green gusa sishize oya itanu yego manda y'abadepite nta kintu bigeze bahabwa. Ariko abanyapolitiki ariko ibyo nyine urumva ariko none se nagira ngo imyaka itanu ishize mu Rwanda nta munyapolitiki hari urajya ngo bisobanure, barabisobanura kandi bakabibonera ibisobanuro. Yego nyine hashingiwe kuri icyo cyo kuvuga ko perezida afite ububasha bwo kuba yagena n'undi hatitawe ku kuba yaba ari wa Green Party cyangwa imbera. Nibyo rero no muri Kongo rero ibi ngibi nabyo bisaba abacurabwenge baho kuba aribo basobanura impamvu izo ngi, kuko icyo cyo kiba ari ikintu utahita wirengagiza. Itegeko nshinga ryo ikintu cyose ubanza kukirebaho. Hari icyo ureba rero ukavuga ati reka nkirengagize nzakibonera ibisobanuro, kandi koko ibisobanuro bikanyura abantu. Niyo mpamvu nkubwiye ngo ibyo kuvuga ngo imitwe ya politiki ngo ifite ubwiganze igize gute yo ushobora kuvuga ati cyo ukabibonera ibisobanuro, kuko politiki ahanini n'amategeko hari ukuntu kimwe kigenda kimira ikindi bitewe n'inyungu zihari. Rashid, ukurikije ibi bintu turi kumva muri iyi guverinoma, irarahira cyangwa ntirahira? Irarahira ko kongera kuyisubika kugenda banyuzamo bongeramo utuduhato tuburamo kugira ngo irahire, ariko ikurikije urumva cyangwa izo senkani nizo ziri gukurura, izo senkani nizo zikurura amagambo kandi izo senkani wasanga atari na za bose ari zaba, kuko ibi byatangiye kuvugwa nyuma yaho Tshisekedi amaze guhura na Vital Kamerhe by'50 by'amadolari. Ikindi urabona baragabanyije abaministeri bazaga 57 bazana 53 bakora ministeri nke. Ibi ngibi ntabwo bavuga ko mu myaka itanu Tshisekedi agiye gutegeka igihugu atazakora reforme akongera ministeri cyangwa akagabanya. Ibyo byo ni ibintu bisanzwe bibaho, ushobora kongera hashize umwaka kubera priorite ikenewe ukayishyiraho ukayishyiramo. Ibi byo biraza gusaba kuganira, kuko nakubwiye ko abenshi hano bari muri iyi niyo sakire bari ku gice
cyacisekedi na Vitali Kamere mugihe rero yaba bakonvisinze bashobora kurahira nta tariki yo kurahira ihari abantu babyumve neza bo ko nabonyema niko ko bari iteganyijwe 15 bavugaga ko yarahira mbere ya 15 ni mbere ya 15 ntago ari kuvuga ngo ni 15 kuko wabonyeje mu zindi nkuru twa 11 ubundi gahunda yari mbere ya 15 yahangara rero niyo minsi bagiye gufata yo kuba bakwemeza kuba ari ku itariki yo yahinduka cyangwa ibintu byo muri Kongo ntiwabimenya uba mugabo ngo ashaka kugarura Zaire ibintu bya Kongo akabikuraho malanga abantu nanjye sinjya ba predictinga shora no gushiduka ariko kuyisesa kuyisesa iyi guverinoma yari yatangajwe nicyo cyaba ari ikintu cyashyakomeye kuri Tshisekedi cyaba kinaremereye kurenza kuyirahiza hanyuma ibibazo bindi bakazagenda babikemura nk'uko wari umubivuga niba ari minisiteri ikenewe kubera ko Maniema itagize bakayishyiraho bakayiho muri Maniema gusohora guverinoma abantu bakakurusha imbaraga bakayisesa we washyizeho vi kuko icyo gihe bisaba ko na minisitiri w'intebe umusesa nyine nawe umushyiraho akabazo akanubundi kumbwira ngo wazanye minisitiri hari ibibazo utangira kuzana amaturufu ngo nzanye minisitiri w'umugore wa mbere minisitiri wa mbere w'intebe ni umugore umuzanye muri izi kondisiyo hari n'abantu baba batumva ayo maturufu utangiye kugenda uzana ariko muri politike cyane cyane za Afurika abagore n'urubyiruko ni amaturufu akomeye biterwa n'ahari amaturufu akomeye biterwa n'ahari ho none se yari minisitiri wa planning nta bindi bintu wigeze wumva none se ibi bibazo nk'iyazana Vital Kamere kuri minisiteri y'intebe ntabwo hari kuba hari amagambo angana gutya ariko mu gihe yabisheshwe cyangwa utinze kurahira ku matariki yagenwe zaba ari imbaraga nke za Tshisekedi na ubwe yatangira kujya aryama akumva hari ibyo hari aho ari kwiga ko nakubwiye ko amakuru yagiye asohoka avuga ko na mama we umubyeyi we yaba yaragize uruhare mu gushyiraho iyi guverinoma amwe mu mazina ibyo rero iyo bitangiye kugera mu bandi banyepolitiki wabonye nk'uri wa minisitiri w'urubyiruko uriya w'umudamu wamubonye utrendinga n'amafoto yo kuri TikTok na Instagram n'iki narabibonye batangiye kubivugaho ngo yafashe umuntu wo kuri TikTok ngo mugira minisitiri nyine yari hari amagambo yagiye aza kuri kino no guverinoma ukuntu yagiye abantu bagiye bahitamo n'iki ukabona ko ayo magambo kandi Kongo nyine binjirirwa cyane ukabona harimo n'abandi bagenda bavuga ikinyarwanda bagenda bavuga ati nta bantu baduhaye bahagije bishingiye ku moko yabo bo Tshisekedi nawe nihohe nko gukoresha niba ari imbaraga za politiki niba ari amafaranga agakonfisinga abantu ibi guverinoma ikajyaho wenda akazajya igenda ahindura nyuma birumvikana ni naho imbaraga z'umutegetsi zigaragarira kuba ibintu byose bifite akajagari wo karambura akaboko uti ibi ni we bigiye aha n'ibi ni we bigiye aha igihugu kiba gifashe umurongo ibindi tuzabireba ibyo biba mu bihugu bifite umurongo ya Uburusiya ngo bwateguje ko abasirikare b'Ubufaransa bazajya muri Ukraine bazaraswa wabikomojeho mu kanya abantu barabyibuka Emmanuel Macron avuga ati birakwiye ko Ukraine tuyongerera abantu tugashyiraho ingabo abadage bati barababeshye ibyo bintu mugiye gukoza no gukoza agati mu ntozi muramenye iyi ntambara rero noneho igiye kujya ku rundi rwego byanze bikunze ariko nyine urumva Ubufaransa n'ibindi bihugu bikeneye gufasha Ukraine nibo bashaka ko intambara ikomeza ko niba Ukraine urabyibuka bwa mbere uvuga ngo abagore baze abantu babaye bake ikagera itera indi ntabwo ikagera ku imfungwa wibye wagize gute ngo naze none se abantu barajya ku ikosi batigishijwe barakura abandi basirikare se bari ku ntambara aribo baza kwigisha bagomba kuba bafite abatrainers kandi baba abatrainers bagezweho waza gatoza umuntu ukwezi kumwe ibyumweru akaba yajya ku rugamba akarwana ubwo rero iyo urwana n'umuntu Uburusiya bufite amakuru ko Ukraine irimo irohererezwa personnel bari kugenda barangira yego ibiri kubibara nayo ivuga ati bari kugenda barangira none ko tubona bari kurangira hakiyongeramo abandi bari kuvaya ubwo rero ugomba kuvuga ati intambara twe niba mushaka ko tuyirangiza mu buryo bw'intambara mutureke twirwanire ati nta kibazo kuzamo uritumiye ariko mu gusubirayo ntuzatubaze kuko wizanye kubarasa ariko urumva niba Amerika igezaho ibemerera
gukoresha intwaro yabahaye bakarasa muri kre bagasa mu Rusiya no rwabibwira ngo ntimuzarase ngo mu bindi bice ngo muzarase aho u Rusiya butkuru intwaro zo kubarasa urumva ni wa muskurya umuhini wo totera isuka ejo nubundi nibo bona byanze zavuga ati muwashotore nahandi kuko nubundi bajya gutora iri tegeko harabavuga ati tumuhe uburenganzira byo gukora mu jisho rimwe bibaye ngombwa ariko nibamenye nubundi ko ari uku chokozi ntare isinziriye nakubwiye ko Burusiya nicyo gihugu cy'ambere ku isi gifite intwaro za kirimbuzi nyinshi zitanganya ubukana zifite ubukana bworoheje ubwo hagati n'ubugizi Amerika nayo kuba yararekuye ubu burenganzira ibizi uwo muntu n'ukuba ko nayo hari icyo iba yiteguye ako ni ikibazo gikomeye cyane nyine ntambara ku mugabane w'Uburayi twari tuzimenyereye cyane muri Afurika nabo nibazisogongere muri Aziya ikibazo rege izabariya tugeraho ingaruka nyinshi cyane uziko ibaze ntambara ya Ukraine n'u Burusiya ikugeraho ingaruka kuruta ya hano kamanyora ya hano kanyabayonga kanyabayonga icyo kintu kakiza ya na nyina wunda byara umuhungu ikibazo rwa ntabwo uri kucyumva wowe nabyumvise wowe umuhungu ati tumenye ko nabo batazagira baziharira abanyafurika ariko bo ibyabo kibi kibazo kuri wowe byaba ari nasaba kugira ngo twige kuzabaho bari rwana ariko tugakomeza tukaba ntabwo tujya twiga abanyafurika ujya ubona n'abantu biga cyakora dana none Bashi wabonye ko mu yandi makuru Turikiya irasaba kujya muri BRICS. Ose irabihuza iri no muri NATO. No muri OTAN. Havuze minisitiri w'anyiramahanga wa ati rwose na amahirwe uriya muryango utanga turishimiye kuba twaba ubamo hanyuma Lavrov ati rwose twebwe tugendera ku ihame ry'uko ibihugu byose bingana. Ariko rero ushaka wese azaza. None se Turikiya ubwo rero barashyira ku munzani abanyaburaya bayemereye New European cyangwa berekeye yegere muri BRICS. Bayemerera OTAN yego. Oya. OTAN yibamo ndavuga umuryango umwe bw'uburayi. Yamaze ni subona bisa nkaho Turikiya muri New European ubira imeze ite. Ntabwo ibamo barayange. Ibo muri OTAN yibamo. Ubwo rero birasaba ko wenda bayemerera muri New European umuryango umwe bw'uburayi kaba yajyamo. BRICS ntijemo. Ariko nubundi Turikiya nayo iravuga ko BRICS ariko Turikiya urebye yibona muri ibyo bihugu bindi bitari n'ibya OTAN. Bitari nibyo mu bumwe bw'uburayi nuko bayiheza ariko ni Turikiya ubona ari nk'umwana wanzwe nk'umwana wanze ariko wirwana uvana ifite n'akandi gakarite ko kuba yarigeze kuba ubwami igihugu cyabaye ubwami kiba gifite indi karite irenze ibyo kubivugaho hano iyo wari ukaze nubundi gihe kiragera ubukare bwawe ntabwo bugushiramo ntabwo bugushiramo ubuki niyo wabufungura gute ukomeza kuryohera ukomeza kugenda ukumvamo ya harindi nabonye Hunter Biden arimo arajya nawe mu manza ari abagabo nabo ari abanyabibazo Trump rurarangiye Biden haje umuhungu kandi buriya kuri Trump nawe ntago azamworohera yabwira ati umuhungu wawe uribuka muri Ukraine yarayariye ajyana atunze imbunda ibiyobyabwenge iki uyobora igihugu tudashoboye urugo rwawe Trump ntago aziburira Trump ntago yakwiburira ikindi wari wagarutseho mu ncamake ni ICC na Amerika ICC na Amerika Amerika rero irimo iravuga ngo rwose igiye gufatira ibihano abashinjacyaha bo muri ICC kubera gusohora impapuro cyangwa gushaka guta muri yombi Yoav Garant na minisitiri w'intebe Benjamin Netanyahu Amerika batoye itegeko rishobora abadepite ariko ntabwo rirarangira bo kuba bahana abakozi b'urukiko mpuzamahanga ubwo ngo ni ukubambura visa zo kujya muri Amerika no gufatira imitungo yabo no kugira gute kandi iyo bibaye kuri Amerika ubwo ni inshuti zayo bihita bigendera ariko ibyo nta gitangaza cyarimo kuko uriya mushinjacyaha mukuru nyuma y'uko atangaje ziriya mpapuro asaba ko urukiko ruzisohora yaganiriye n'ibinyamakuru byo muri Amerika bibwira ati n'ubundi gihe barabimbwiye barambwira ngo nakoze ikosa ngo urukiko ngo rwashyireho ngo ibihugu bya Afurika ngo n'ibisambo nka Putin ati naho bari abanyaburayi n'abanyamerika bo ngo bari clean bukuru urukiko atari ko nashakaga guhindura wenda iyo myumvire nkareba ikibazo rero se ni wowe uruhindu ni wowe uhindura iyo myumvire Nase ntiyari bubonye byafata Bensouda nyine we yumva buriya ni ukuvuga ngo iyo bibaye kuri Fatou Bensouda wowe iyo bagiye kugushyiraho
uganira nabo winda bakagire bakuvuga ati wowe ari privilege tuguhanira amavure wowe tukuzanye urabona uri ari nyine wa mwirabura w'umunyafrika wahariya wowe yaruko gutyo akumva ko nawe hari imbaraga agize ariko ntibwishe ko nubundi bakimufite ano nakajana hari yakamena mabanga buri yawe urabona ko ntantu zafite ciko rwashyiraho birabirara byo muri Afrika ndisambo nka Putin ndisambo nka bya Putin abanyaburaya ibi ntago bibareba kandi urukiko rukamara igihe abantu babivuga batwe ku rukiko abazungu nta byaha bakora ariko nta gihinduka si nta byaha bakora abazungu nabere bagira ikosa se wapi ya ngaho reka tugenderashe Hey, ariko muri Afghanistan muri Palestine nabonye muri mu bitoro bya Rafa ari muri ubonye kuri BBC bavuga ngo bagiye basanga mass grave imva rusange imva rusange kandi ni ahantu abasirikare ba Israel bari benshi rero nkomeza tukareba ni inkuru ndende iri kuri BBC imiryango itegamiye kuri leta yagiye yugenda yitwaje n'abanyamakuru ngo tugende tureba mu gihe abasirikare ba Israel bavuga ngo bahiciye abantu ba Hamas bagatangaza n'imibare bahafatira ngo nabandi mateko ari bazima ariko nyine baragaragaza ko ari abaturage bishwe benshi cyane abana biganjemo abana n'abagore so nabonye no muri Gaza ngo batangiye kurya ibyatsi n'udusimba kubera ko buri mfashanyo abantu barimo baricwa n'inzara ni ngombwa kuko Amerika yavuze ko ceasefire karagahenge ni gatangwa ari bwo zoherezayo imfashanyo nyinshi cyane ntabwo rero karagerwaho baracyaterana amagambo ngo ni Hamas byanga ngo ni Netanyahu na Netanyahu yavuze ko ashaka gutera Hezbollah neza muri Libani ku mugaragaro kategereza turebe aho iyi si y'intambara ishyira igana ya ngaho Alex wakoze yakoze na Willy ubwo nta wundi muntu wigeze kubona kuri kamera nawe makuru n'ibitangaza makuru none ariko tushaka kuyasesengura cyo bahantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango mukuru no Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye na Kongo ese Kongo yese yishyurayo nayo iracyafite ibibazo byo byo Kongo ariko nta nubwo yiyumva mu East Africa kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda.